kubarwana n'abanyekongo yabonagana niyo wabo yavugaga eh ah erega nuko umuntu abivuga wenda abantu bakagira ngo kandi mu yavuze ko amagambo ya Suminwa ari yakwiriye gusubiza Kagame amagambo yavugiye kuri France 24 icyo nakubwira ni kimwe urumva kuko njye mpize nsimbuka sinshaka no gutinda aho ngahure ubude mu 23 niyo yorora Tshisekedi nimva ko abantu bagire ngo ni mvugo nyandagaza yewe Marshal urumva nk'ubu ngubu nkamera nka muntu wifuje kuba burugumistri ukantiza inkoni ya makenga nk'icyumweru nta basumunwa bagaruka hariye se baza kubakora iki urumva akaraha no mu gace k'intambara umujyi murawugose sibyo M23 ntagira esprit de sabotage nicyo kibazo igira ubutasi bwawe wabubize Suminwa zaza kiri mwami yagiye Minova yavugiye amadiskuru ziranje shyamba zifite discipline nyinshi dakerewe nyeshyamba bazazita inyamugi bazite inya discipline abafurere abapadiri abayezuwiti n'abandi bantu bano mu Kinyarwanda bavuze ko intege nkiya zitera imico myiza intege nke zahehe narakubwiye ngo hazagira ubivuguruza imbaraga ziba zigose umujyi wagoma kugira ngo bubake rukuta rw'uburinzi Samidi arasiye kubameneramo FDL bayigoteye muri Goma kugira ngo ibone kujya guhaha pinga muri Warikare wende bisaba kunyura mu Kivu no kunyura Bukavu kuko buriya izo mbaraga zose ziri mu mujyi wa Goma na za FDL zirunzemo hose sibyo nakubwiye ngo imbaraga ziproteje zizengurutse mu mujyi wa Goma za M23 zikubye imbaraga ziri mu mujyi wa Goma za leta ya Kongo inshuro nk'eshanu kuko ntabwo wakora urwo rukuta rubafunga neza sekete kugeza ubwo yavuze ngo umujyi urasfixie kuri France 24 ku mujyi unize kuniga umujyi ni imbaraga nini cyane yakwiye kwiyongeraho indi mbaraga iri supplementaire yo kubuza imyidegembe nk'iyi y'umudamu cyane bameze nk'aho ari babahaga tuti yego kuko nagiye harabonegeza kubwira nti muri no ntambara ya Kongo ni ntambara ibeze nk'iyakivandimwe mu ruhande rumwe cyane cyane mbona mu rwa M23 ariko uwo mu rwanda uramusabota ku buryo umwereka yuko no gukandagiza ikirenge no kuza kwavugira amagambo nk'aya ngo bidakunda yego wafunga ikirere baza mu kirere urumva wana bakangada ugakangada adversaire ukabwa ko n'inzira y'amazi itari safe ukabyandika ukabishyira muri declaration yego kandi byabana ngo mukabereka ko itari safe koko rero ibi simvuze ko yavuze atabivugira n'ikinshasa ibukavu atabivugira na manyema aho yashaka bose yabihavugira aho kubivugira igoma akararatekanye kiwe wakaza kamari cy'umweru atekanye agatahatekanye ariko sereka nkubaze yego hari umuntu tuzibarangura umunsi umwe uzu wari we umuntu uje ugereranya na mu revolution muri Congo na liberation yabaye mu Rwanda kandi nyamuna abantu bashaka kubigereranya ngo urabona ngo byagenze gutya wenda nange ari nyirunya ntango umuntu azishingira kugira ngo abadukurikiye babisobanukirwe neza ako ntabwo ntekereza yuko rwose dufate nk'urugero abasore bakiri muri muhabura mu birunga yego ko wenda uwo barwanaga ari kuza kwidegembya mu kintu igiko yishakiye kose kandi katihusha zihagera reka wabyohereza ziranye ishyamba Suminwa ayurira ku kibuga cy'indege urumva Suminwa avugira muri hoteli zizwe Suminwa agira gute intambara ntabwo ari kurasana kwabarebana ku rugamba sibyo yego intambara yabo n'ibyo bita sabotage ugasabotande ukaboyikota n'umuntu muhanganye nayo magambo avuga akayavuga aziga rero ntabwo nazenguruka mu gihe kuriya nk'ingu mu premier ministre aze kubidegembyamo mu cyumweru gishize chef d'état major yari arimo uriya mujyi wagombye kuri muri zone rouge aho leta yakinshasa kuri metero 500 itaza kwidegembya sinyeshyamba rero nizo ntabwo aribyo byabakurura ibyago kurutaho ubundi sibyo barimo biroroshye ariko nibura bari mu byo batikururiye ariko noneho bagiye kubuza ntibagabye igitero ku gihugu bari ushaka kurwana se bagahura nabyo bagangana nabyo ntese ubundi baje gusoma misahariya bari ku rugamba bari mu ntambara kandi wibuke turaza no kubigarukaho n'ibyo batabikoze sibyo leta irabibakorera wabonye ibyo yakoreye abasirikare ba Afrika y'Epfo ubundi mu 23 bari bagiye kugira gute ntibaribo bayisatira ne byaje kuba confirmer kare M23 none so ndi wabarasa ndi bari rashese shamwaje murareka babatamitse amakompora zamurutsize zirabatwika zirabakongeza bihagije urumva zinonyeshyamba rero
zizakura gasuzuguro ku mugi wagoma kurizo cyangwa se leta zikuraho ziri maremanenga ingabo za Afrika yepfo kuba ngo zijya zicirwa zicirwa mu birindiro byazo ariko wabonye ko umuntu umwe mu barashwe ari komanda wazo koko none ntabwo nabibonye hari kinyamakuru cyabishyize hanze cyo muri Afrika yepfo Peter Business Live urumva M23 imaze amezi arenga 7 I think 8-9 gutyo iri mu kintu kimeze nko kubaka inkuta kuri defense zayo wagira ngo ahishaka hose yarahafasha uretse kanyabayonga irimo kwerekeza naho kandi maze ukwezi ihazengurutse gutyo ariko ari ibishoboka ubwo turavuga ku mpande zombi ko ntabwo tukangura M23 ibyikora ari guverinoma nayo kandi turashyira muri ako gatebo buri umwe wese akeneye kumuvinga akagaragaza icyo ashoboye kubita umuntu umusukuma kubita umuntu umwigize imbere urumva kuko bari mu ntambara nta gahenge bafite basezeranye nta sisifa y'abasezeranye guhagarika imirwano nibarwana nyine hano soso arakubaza ati none se marisha hey M23 yakikoresha ibiganiro n'abanyamakuru Kongo ntitera amakompora kuki ushaka ko M23 itera amakompora hagiye abayobozi bayo amakompora se M23 idaterwa karuko yashakiye umuti ubuse kibuze ndege kuguruka no mutima mwiza wa Kongo none zasukoye zacitse kubera gahenge barimo se kireko ambwiye ati nkuko ari muvuga mukanya utibindimo kuvuga nuko M23 itabishoboye nabyo tujye tubitekereza kwinjira muri goma sabotage ariko ntanyeshyamba itazi gukora inkrizio kwezi barwanira muri kanyabayonga ntanyeshyamba ejo bundi nabonaga ntanyeshyamba itinjije umuntu barwanira mu nyandiko UN Security Council bagenda itangaza makuru bavuga ko M23 yimuye abaturage 3,500 mwaka ari agace ka Kanyabayonga baracyari kuharwanira bananiwe nibo yabimuye se cyangwa nibwire leta nese yimuye abaturage hari itagenzura baraza mahubo ibaruwa yo nuko yavuga guko mbivuze bajye bavuga barwana bombi ntibavuga ko bwe yaba interpretation koko M23 ntabwo yabimuye bonyine aho ho nako byo rero bajye babisobanura neza icyo nshaka kukwereka nuko inonye ishyamba bambize inyeshyamba ino ntambara irimo discipline nyinshi wende ubwo ni namabanga ya gisirikare yabo barwana utamenya ariko ubaye nkukoresha press conference general Makenga general ciwewe wababaza niba barahisemo gutura na muri ya misozi barebana yingo ko nta usuka umundi imbaraga zirahari ejo twayoze tuganira ukuntu bamaze kugira division y'ingabo abantu muri Samidi RC ya iriya Sadek ingabo 10,000 zisanga ibindi nk'ijana muri Goma zaranuye gusukuma mu 23 ngo zikure kibumba zikure rusake zikure hose zirukankane icyo si kimwe icya kabiri ingabo za M23 tutazi umubare zigose Goma umwaka kushize zananiwe gusukuma leta ngo ziyirukane mu mujyi wa Goma uzi ko bameze nk'abihaye gusoza intambara mu buryo umwe cyangwa ubundi nta biganiro umwe aparitsa undi aparitsa birahapfuye babiri hapfuye batatu n'ibisanzwe ku bantu badafitanye guhagarika intambara se wambwira utukuntu wamara umwaka uri leta uri M23 nta kirindiro wakaba muraho ngaho gusa statique ari ku rugamba ni dinamike urahindura ukigira imbere ukagira gute kandi niho hazara imbyo ngibyo byo kubuza amahwemo uwo mu rwana ariko tekereza nawe leta ya Kinshasa tujye tubigaruka ejo nata leta ya Kinshasa niba kibasha cooperatingira gukomeza ibikorwa byayo muri Goma na premier ministre akakora sejour y'iminsi ashaka eta major akaza akakora sejour y'iminsi ashaka urumva ubwo ibyo iyo ntambara murimo hamwe n'impamvu zayo mwebwe muzi nk'inyeshyamba yabuza ceke de gusinzira Oscar Barinda uvugira ye M23 ko yigeze guhusha nane guhusha Bemba Barinda se ngo yaramufashe neza agiye gucakira ibishati sha ndabara mucitsa ariko Barinda bari muri sake uriya Barinda nesha Bemba banahuye ku ngumi cyangwa avuga ye M23 niko yatubwiye niko yatubwiye ibindi ntabwo mbi none siye bakomeza rega ako kantu ni sawa kandi kuva bataramufashe ntitwanabyemera Nena n'imyato itarabayeho. Yewe sinabuze urumwe nabisobanuramo. Inyeshyamba uko ndiye nzinyeshyamba. Zishobora gukora ubushoboka byose. Urumva kuko ziri mu ntambara. Unyumve neza. Zikabuza urujya n'uruza n'imyidegembyo y'abategetsi abaturage bo nta kibazo. Aho kubuye umuntu ugiye kujya hari abanza gukora imibare kabiri. Ako chef d'état-major avuye mu cyumweru gishize. Ministre w'intebe arahavuye avuye ni Bukavu. Urumva hari zamukiye yigire ni Goma. Ibidege biraguruka bikatira hejuru ya M23 y'ibidido bya M23 bugi nzira z'amaguru n'izindi ndege nakoze zizararaho ziba ku musozi wa muremure aho M23 control sibyo nafunga ikirere nta ndege narasa
ako naba sabotage ariko ne mu 20 ntasabotage gira wagira ngo barwana baziranye na rero amakuru okay hanyuma rero ku munsi wejo na mbere yaho hari igihugu bita Bolivia yewe Didier dushakire mwishakira igihugu cya Bolivia incamake y'iki gihugu ni igihugu kiri muri Amerika y'amajyaruguru kugira ngo yepfo Didier turebere polisi yo muri Bolivia rero yataye muri yombi generali wagerageje guhirika ubutegetsi bw'iki gihugu nyuma y'amasaha make ya presidence yacyo izengurutswe n'abasirikare n'ibifaro generali Juan Jose Zuniga niwe watawe muri yombi yari yabanje gutangaza kashaka kugarura demokarasi mu gihugu ndetse nubwo asanzwe yubaha perezida Luis Arce ariko guverinoma ngo yigomba kuvaho ni perezida Arce waherukaga nubundi waherukaga kumwirukana ku nshingano yari afite mu gisirikare nk'umugaba mukuru w'ingabo za Bolivia ariko perezida wa Bolivia nyuma yuko uriya mu generali yari amaze gutabwa muri yombi yamaganye kudeta yageragezaga kumukorera ahamagarira abaturage b'igihugu cye kunga ubumwe ndetse no guhuza imbaraga mu gushyigikira demokarasi. Perezida Arce mu ijambo yavugiye kuri televiziyo y'igihugu kandi yatangaje ko adashobora kwemera ko kudeta yongera gutwara ubuzima bw'abanyabolivia. Ubu butumwa rero akaba yarabutangiye mu ngoro ye buza kwakirwa neza bwakirwa na yombi n'ibihumbi by'abanyabolivia bahise ko bigaragaza imihanda bakora imyigaragambyo yerekana ko bashyigikiye guverinoma. Amakuru avuga ko kuri ubu ngubu ibikomo ibimodoka byo mu bwoko bwa Burende byari byagose presidence ya Bolivia byamaze kuvanwa hafi yayo. Hanyuma perezida Luis Arce mu ijambo rye akaba yaremeje ko yirukanye general Zuniga amuhora kunenga mu buryo bweruye Evo Morale wahoze ari perezida wa Bolivia. Arce kandi akaba ari nawe watangaje ko mu gihe cya vuba aza gushyiraho abayobozi bashya b'igisirikare. Uyu nguyu Morale nawe ariko bashobora kuba basoma Morales nawe yamaganye kudeta yageragejwe guhirikwa muri Bolivia guhirika guverinoma ya Bolivia asaba ko General Zuniga n'abari bamushyigikiye mu migambi we mubisha bagezwe imbere y'ubutabera. Kuri ubu ngubu ubushinjacyabwo muri Bolivia bukaba bwamaze gutangiza iperereza kuri uriya mu generali wari umugaba mukuru w'ingabo za Bolivia kuva imyaka ibiri ishize. Byavugaga rero ko muri inkuru dukura kuri BBC ivuga ko hari hashize imyaka 40 muri Bolivia nta guheruka ubutegetsi kubayeho aho ubuheruka n'ubundi bwahereye muri 1964 bugaruka kwa muri 82. Ubu rero uyu mujenerali akaba ari yongeye kugerageza amasi ya kera agasanga nta gihomo rutaro ngo uri ari mabuso bamufashe ngo na prehandido urumva gusa nyine mu bigaragara iri yakudeta abasirikare bari bayobotse ariko abasivile barayirwanya abasivile wagira ngo basige barushe imbaraga rwose abasirikare kandi ubundi kudeta ikorwa n'igisirikare bari abasivile rero bashyigikiye perezida which is good nk'abantu bari mu gihugu cya demokarasi ariko na general nawe yagiye nta mibare yakoze ihagije yabufata saka bucakira akabugwira neza nta bufata inyandiko z'abahanga basobanura kudeta bavuga ko kudeta ikorwa itangirwa n'abaturage ideoloji ya kudeta iva mu baturage ubundi yaza kugera muri Kenya barabyumva neza ubundi yagombye kuva mu baturage yavamo baturage kabone nubwo haba hari abanyapolitike bayishaka ariko baca mu baturage akaba aribo bayishaka bamara kuyishaka bakajya gukomanga ku gisirikare none uyu yaciye mu bifara bakababwira bati mwebwe basirikare ubu butegetsi nitubushaka mubukureho kudeta abasirikare baba ari abagaragu b'abaturage abasirikare bakagenda bagahirika ya guverinoma bamara guhirika ya guverinoma bwa butegetsi bamara kubuhirika eyida bakabuha abaturage cyangwa se hakava nk'umusirikare umwe witangaza akavuga ati mu gihe turindiriye transition political transit ko duhererekanye ubute mu gihe turindiriye yo guha ubutegetsi reka tube tubugumanye ari byo Traore yakoze nubwo bageraho nabo bukabaryohera ari byo Museveni yakoze nubwo ageraho bukamuryohera ariko ni umuturage ugenda akaba ari we ukomanga ku gisirikare kigahiri ku butegetsi. Aha muri Bolivia rero niba umupolisi ari we witumirije ushobora gusanga atari no ku ruhande rwa
rw'izindi nzi hari ibindi bikomerezwa afite muri politiki avuga ngo biramushyigikiye. Urabona ko rwose nyina fande ntabwo akadiro ke kagenze neza. BBC rero hano ravuga ko hakiriho gushidikanya niba koko yari kudeta cyangwa niba ari agakino ka politiki hagati ya perezida na chef d'état major we bakinye, kuko umunyamakuru wa BBC ukorera hariya mu La Paz urumva bavuga yuko iyo urebye urose ziriya muvuma za Brent ako bundi nta zindi movement zabaye hagati y'amakambi y'ibisirikare ngo ubone ko koko igisirikare hari abagiye gukora kudeta n'abahagurukiye wenda idakubirwanya cyangwa se niba nabahagurutse bahagurukiye cyarimwe nk'igisirikare cy'igihugu cyose. Ni ibintu ubona gusa ukabona bigarukiraho ngaho turimo kureba ariko bitari biri mu bindi bigo bya gisirikare. Rero hano baravuga bati ashobora no kuba bafite ibyo bagamije muri politiki bagakina gakino kariya muje ntare kumuha amadolari ye n'iki byose n'ibindi wamwizeza agakora biriya byose birashoboka kugira ngo barebe nyine bateribiye mu giti barebe inyoni zirimo kozingana. Eh kuko hari amakude tusigabara muri iyi minsi usi ngo atanoke na Capitaine Maranga ari bari Maranga wandi w'ikinjasa nuko bamwishye Maranga Christian Maranga nuko bamwishye uriya ariko bose bahagurutse kimwe kude titajya idafatara mikoro nk'iya Marishari ngo widegembye nibura widoge urumva ikagira ikagarukira mu bifaro gusa usa ku general mu bifaro si bintu bisanzwe ubundi se arinzi imodoka abageze tari bifaro inyinshi nta kintu cyakudeta kirimo itagira umusivi ruherekeje amakuru ducukumbura mama kazungu